penalty. The goal? No, it's the other two players in a better position. Umutoza we ntagareba ngo mwatsinze areba nandi makosa yabereyemo urabizi kipe nawe yitsinze ikintu gikurikira abakinnyi bashyira mu dusuti akabakantu ka karori n'umu kipe bayinjije amafaranga menshi dore ngaha abereye ikiruri mani wakinnye neza abantu bose babonye yari hano akubitana na David Beckham bita Santiago felicitation wakinnye neza sha yakubitanye na David Beckham my whole family are mad familia yanjye yose ifana Real Madrid nanyogo kuruwangira gukunda David Beckham that you'll be there one day nukomeza gukina ukuntu abonye ukinnya ukina uzagera ku rwego nk'urwacu ngo ni David Beckham yagasani none ikanga batangiye gura n'abastari nka Beckham akubona baramuzi kazano kuri gavise uzu muntu muhe na uzi cyamari muhe nacyo agiye kuvuga ngo wenda na Beckham wana sisu sine dine zidane abona Raul Gonzalez ikanga yagasani biramurenga urukuri ki kumwe n'uyu muntu listen del coche ukari ufite imodoka ni umarifti abana bamu umwana bamumenye Zidane ukuna mureba ubona abastari bo ku rundi rwego kwebwe turagiye mukomeze mugira ibihe byiza Zidane ahita cha Raul Gonzalez cha baby Over here shooting a commercial. Oh, Lucio Di Nero. Bano shooting a commercial. Place. Where? Town, son. You know, mujyi wanjye mwana. Kandi tujya kurira show. Hey.